Production bakugezaho. Iyi ni coming soon ya episode ya gatatu kuri Stick Money. Mugenzi Katururi, abo twarebanye episode ya kabiri aho yarangire murahazi. Sasa noneho Nyari Nyari yagarutse afite imbaraga zidasanzwe, noneho agenda nkande, agenda nka Spiderman. Dore Nyirakidabada, Nyirakidabada, Nyirakidabada nawe mfite imbaraga zidasanzwe, nuko abura. Noneho muri episode ya gatatu dore ngagahu karahura n'umunyutsi, agiye gufatanamo na Nyari Nyari. Bose bafite imbaraga zidasanzwe. Ruraka Nyari Nyari kuri Nyirakidabada, Nyirakidabada ku ruhande. Ruraka basi, coming soon, Stick Money, episode yako ya gatatu. Akanucikwe, jya kuri Bimenyekane TV, Bimenyekane TV, ino episode uyibone neza cyane. Nakubwiye ko iyi ngiyi ari filime igiye kuzakwibagiza twa dufilime twose wajya ureba. FRGNDF ndaje.